Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho muhereye hose mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Mwebwe mwahisemo gukurikira gahunda za Sports and Art TV, mwakurikira ibiganiro bitandukanye ndetse muracyakomeje gukurikira amakuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Aka kanya rero icyo tugiye kugarukaho ni abanyamahanga batatu bagomba kuza muri ekipe ya APR Football Club n'icyo baza baje gukemura, ndetse hari transfer yamaze kuba confirmed biva indani muri ekipe ya APR Football Club nubwo batarabitangaza, ariko ni transfer nza kukubwira yabaye confirmed. Ni umukinnyi umaze iminsi uvugwa muri ekipe ya APR Football Club, ngirango ibyo twarabivuze, ni umukinnyi ugomba kujyana APR Football Club muri Mapinduzi Cup. Ni transfer yamaze kuba rero iba confirmé, nayo ndaza kuba nyikubwira rwose amakuru ava muri ekipe ya APR Football Club nagendotse. Ni transfer iza gutangazwa ndetse n'umwe mu bakinnyi baza kujyana na ekipe ya APR Football Club. Turebere hamwe kandi na possibilities zo gusinyisha umukinnyi nka nimero 6 w'umunyarwanda uhari kugeza kuri uno munota. Uwo nawe turaza kumugarukaho cyane, turebere hamwe byinshi bitandukanye muri transfer ziri kuvugwa muri ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu. Njye urabizi cyane, nitwa Janvier Mukama, iyi ni Sports and Art TV, tubageza byinshi bitandukanye by'umwihariko amakuru abafite aho ahuriye na ekipe ya APR Football Club. Birumvikana nago tuza gutinda, icyo mbasaba ni kimwe cyonyine, no gukora subscribe, ugakora like, share, gutanga ibitekerezo byawe. Nago nkubujije gutanga igitekerezo cyose ushaka, watukana, wagira gute, ibyo ni ibyawe. Icyiza nuko mba nakubwiye ibintu bihari, kandi nanjye niyo mpamvu mba ndahanga biba bihari kugira ngo mbivuge igihe cyose bibaye. Sitegeko ko ibyo umuntu byose avuze ako kanya bihita bibaha transfer umuntu avuga zigapfa bitewe n'utudetaye tundi tuba tuvuye ku ruhande. Ubwo igihe cyose rega muzajya mubona umuntu avuze transfer ntibe, ntago ari uko ari ukuvuga ngo erigana hari details tuma umukinnyi ataza muri equipe na details tuma za mu equipe. Ejo bundi nibwo nayo basobanurira babwira nti hari ukumvikana n'umukinnyi ariko ama club akananirana. Hari ukumvikana na club nk'ama club umukinnyi na equipe bikananirana. Ibyo bintu ni ibintu biba. Urugero rwa hafi nagureza abantu bajya bakurikira transfer zo kumugabane w'uburayi kandi none namwe nimba mwumva mushaka tuzajya tugenda tunyuzaho no murimo no muri transfer zo kumugabane w'uburayi mujye mumukira muzambwiye muri comment nabyo tubikore. Nengiye kugureza urugero rwa Frankie de Jong na Barcelona ndetse na Manchester United. Diru yararangiye na Barcelona na Manchester United bamaze kwemeranya kari miliyoni 88 z'amayero Man United igomba kwishyura. Bamaze kumvikana ibintu byarangiye, De Jong niwe wanze kujya muri ekipe ya Man United. Urundi rugero ni Moises Caicedo. Liverpool umvikana na Brighton barumvikana birangira Moises Caicedo avuze ko agomba kujya muri Chelsea ntahandi agomba kujya. Ibyo rero ni urugero nguhaye kugira ngo anytime transfer umuntu yavuze itaba, ujye umenya ko hari detail zimwe na zimwe. Urugero nubwo atari umukinnyi ngiye kuvugaho, urugero nubwo kuri Milton Caris. Abantu ndabizi murategereje kureba Milton Caris. Milton Caris yatangaje ko hari detail nkeya zibura. Izo zibura rero nizo zishobora gutuma ataza muri ekipe ya APR Football Club. Ibyo bintu byo rwose mwicaye mubizi munabyemere, mujye mwemera reality ihari. Ibivugwa turabivuga, nibiza ibitwewe ntabwo tuvuga ikintu dukicaye, nawe nje nica mvuge ngo ntekereje ikintu ndakivuze nuko mba mfite aho nagikuye. Abantu rero mujye mumenya uko kuri na koko ibyo bintu byose biba bishoboka. Reka twigire muri ekipe ya APR Football Club n'ubundi niho dusanzwe twibera, ahubwo tujye ku makuru akomeje kugenda avugwa. Umukinnyi ugomba kuza muri ekipe ya APR Football Club, amakuru mfite avuga ko yamaze no kuba sinya, n'uwitwa Eri Kategeya. Ku munsi wejo twagarutse ku bijyanye na hako hagati ye na Eri Tatu, umwe muri bo azajya na ekipe ya APR Football Club. Amakuru ahari kugeza kuri uno munota avuga ko ekipe ya APR Football Club yamaze gusinyisha uwitwa Eri Kategeya. Ntabwo yamusinyishe ngo igure contrat, no, yagaruye Eri Kategeya.
yaratijwe muri Mukura Victory Sport yaratijwe muri Mukura avuye mu ntare kandi urabizi ntari ne equipe ya kabiri equipe ya Apple Football Club Eric Tegeya ubu ngubu dushobora kumukonsideringa cyangwa se dushobora kumwita umukinnyi wa equipe ya Apple Football Club ariko impamvu mvuze ngo dushobora ijye Apple tarabitangaza ntabwo twese tuvuga tuti turamwita umukinnyi wa equipe ya Apple Football Club gusa amakuru ava muri equipe ya Apple Football Club yo avuga ko iyi equipe y'ingabo z'igihugu yamaze kuba isinyisha Elia Kategea ndetse ari no kwitegura gusanga abandi shyirongi kugira ngo batangire imyitegurire yerekeza mu gihugu cya Zanzibar gukina irushanwa rya Mapinduzi Cup ayo ni amakuru mfite ava muri equipe ya Apple Football Club avuga kwitwa Elia Kategea yamaze kuba asinyira ekipe ya APR Football Club undi mukinnyi APR imaze igihe ishakisha nimero 6 gusa ibi byo birasa naho bitaraba confirmed biganiro biriho ariko nacyo birageraho ekipe ya APR Football Club yakomeje kugenda igaragaza ko yifuza uyitwa Mugiraneza Froduwari Mangiwiki inkuru njye wayivuze bwa mbere nibindi bitangaza makuru birayivuga iki kintu cyo mukibuke inkuru ya mugira neza Froduwari narayivuze acaye ibyumweru bibiri radio Rwanda irayanonza ko APR ishaka mugira neza Froduwari muri uku kwa mbere ushobora guhita wibaza uti mugira neza Froduwari muri equipe ya APR Football Club kubera iki ebite APR iri gusaraguringa n'umubare w'abanyamahanga bajya mu kibuga ibyo byo mugomba kubimenya ndetse bari no kureba imyaka ya nimero 6 harariwe Taddeo Lwanga APR ikavuga iti betako igihe cyose Taddeo Lwanga yasohoka muri equipe ya APR Football Club ndetse n'igihe abagiyegize ikibazo cy'imvune nta mpamvu yo kuriska Ismael Picucina nka nimero 8 ngo tumuzane kuri nimero 6 bakavuga ko rero bashobora kumusimbuza mugira neza Froduwari foro wa Kiyovu Sport na makuru nakubwiye ndetse na makuru ngiye kukubwira ni biba biri kuvugwa ni transfer gossips abantu mujye mubyumva ubwo rero amakuru haravuga ko APR iri gutekereza ko Mugiraneza Froduwari yaba ariwe musimbura mwiza cyane w'igihe kirekire wa Taddeo Lwanga bikanajyana na za nyungu zo kuvuga iti igihe cyose hazaba hari abakinnyi bashya cyane ko igomba kongeramo abakinnyi by'umwihariko ku ruhande rwa attack bizafasha ekipe ya APR Football Club kugabanya umubare w'abanyamahanga bari mu kibuga ahubwo birumvikane b'abanyamahanga twavuga ko badafite ikintu bibishe n'icyo bakijije ubwo igihe cyose abifite nimero 6 mwiza w'umunyarwanda bya biriska Taddeo Lwanga kwicara ahubwo wa mwanya yarafite nk'umunyamahanga uri hagati mu kibuga ugafatwa n'undi munyamahanga uri imbere uri kuri attack icyo kintu sinzi niba muri kucyumva neza nibyo bintu biri gutekerezwa muri equipe ya APR Football Club ngira ngo ni mpamva kenshi tubona abakinnyi benshi badakina bababinjema bone ngi naje kumva Thierry Froger ejo bundi nibwo nice nanjye ubwanjye numva Thierry Froger afite abanyamahanga barindwi batandatu ribo bemerewe afite abanyamahanga 8 batandatu nibo bemerewe gukina mu kibuga afite umuzamu afite Taddeo Lwanga aramukeneye nka nimero 6 afite Picu aramukeneye afite Mbaoma aramukeneye akagira Apamu aramukeneye akajyana Shibub aramukeneye na Benjamin aramukeneye ariko araye bakavuga ati abakinkeneye cyane ni bande ese koko nkeneye Benjamin cyangwa nkeneye Mbaoma imbere ese koko nkeneye Benjamin cyangwa nkeneye Taddeo Lwanga inyuma imbere y'aba defense ibyo byose nizo nizo navuga ko izo criteria zigenderwa kugira ngo bahitemo aba kininyi bajya mu kibuga kuri equipe ya APR Football Club nibyo ngibyo kuri Taddeo Lwanga Prito Mugiraneza Froduwari ndetse na Elia Kategea niba kugeza kuri uyu munota rwose bamaze kuba ariko Kategea we byamaze kuba birangira rwose
bitabaye uyu munsi birabejo ndakonfirma neza ijana ku ijana ko ari umukinnyi w'ikipe ya Football Club ari uko na Pere yabitangaje n'ubundi nejo bundi bagasohora liste izitabira amapinduzi cup byose tuza bibona nuko biba abegestaye gore reka nkushimire twabanye na dukomeje kugenda tubana akomeza ugira ibihe byiza kora subscribe kora like share na comment n'ibindi byose bigende neza cyane gatanu kuri gatanu ndabakunda cyane twa Janvier Mukama in Sports and Art TV.